nkuko nabibabwiye mu kanya, Uwihoreye Jean Bosco Mustafa uzwi nka Ndimbati yatawe muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Aya akaba ari amakuru breaking news yatugezeho mu gitondo cyo kuri uyu wa cumi Werurwe 2022. Ni nyuma y'umugore ufite abana babiri wagaragaye ku Isimbi TV atangaza ko mu by'ukuri Ndimbati yamusambanyije afite imyaka 17, yamusambanya agakomeza kugenda amufasha gake gake, ariko yakomeje kugenda ahunga inshingano. Ibi byose bikaba byatumye uyu mudamu wabyaranye na Ndimbati, dore ko yamusambanyije akiri umwana atageje imyaka y'ubukure, ajya mu itangazamakuru kugira ngo atangaze agahinda ke kuba uyu mugabo Uwihoreye Jean Bosco Mustafa yaramusambanyije amusindishije, ndetse akitwaza ko yamubeshye ko ashaka kumujyana muri filime akamusambanya arangiza akamutererana nyuma y'uko amubyariye imanga. Iyi nkuru rero yabyutse icicikana mu bitangazamakuru bitandukanye ko Ndimbati yamaze gutabwa muri yombi kubera iki cyaha gikomeye cyane, gihanwa uwagikoze akaba hanwa yihanukiriye imyaka ishobora kugera kuri 25 iyo wasambanyije umwana uri munsi y'imyaka y'ubukure, akaba umwana uri munsi y'imyaka 18. Ndimbati rero mu byago bikomeye, umuvugizi wa RIB atangaje amagambo akomeye nyuma yaho RIB yari imaze gutangaza ko mu by'ukuri Ndimbati yamaze gutabwa muri yombi bakaba afunzwe. Reka mbageze inkuru yose uko yakabaye, ibigiye kuba kuri Ndimbati ndetse n'ibyo umuvugizi wa RIB yatangaje. Uwihoreye Jean Bosco Mustafa uzwi nka Ndimbati akurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana yatawe muri yombi rero n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Amakuru agera ku itangazamakuru rya hano mu gihugu cy'u Rwanda ahamya ko Uwihoreye yatawe muri yombi kuri uyu wa cumi Werurwe 2022. Na makuru itangazamakuru ryahamirijwe n'umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Bitieri, yagize ati RIB yafashe umugabo witwa Uwihoreye Jean Bosco uzwi nka Ndimbati w'imyaka 51 akekwaho icyaha cyo gusambanya umwana. Yavuze ko Ndimbati ubafungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Rwezamenyo mu gihe hagikomeje iperereza kugira ngo hakurwe dosiye ishyikirizwe ubushinjacyaha. Ndimbati yatawe muri yombi nyuma y'amakuru amazi iminsi aca ku mbuga nkoranyambaga agaragaza umugore uhamya ko yabyaranye nawe imanga n'uyu mugabo, ariko akaba yaranze kwita ku nshingano zo kurera abo bana. Uyu mukobwa avuga ko yasambanyijwe na Ndimbati, yabanje kumusindisha, ndetse icyo gihe yari atarageza imyaka y'ubukure, dore ko yari afite imyaka 17. Amakuru namenye nuko nyuma y'amakuru yatangajwe mu itangazamakuru ko Ndimbati yasambanyije umwana, yari yatangiye gushaka ukatoroka ubushinjacyaha. RIB yaboneyeho gutanga ubutumwa busaba abantu kwirinda icyaha cyo gusambanya abana, yitsa by'umwihariko kuba afite amazina akomeye mu myidagaduro yo mu Rwanda. Umuvugizi wa RIB yaboneyeho yatangaje ibi agira ati RIB irihanangiriza abantu bose bafite umugambi wo gusambanya abana ko bitazabahira, nibabiveho rwose kuko iki cyaha gitera ingaruka ku mpande zombi. Yanihanangirije bikomeye abafite amazina akomeye bakomeje kugaragara muri ibi byaha ati uyu ni umwanya mwiza wo kwibutsa abantu bose bafite iyo migambi ko nta rwitwazo rubaho rwo kuvuga ngo umwana mwumvikanye niwe wizanye mu nzu yawe, ko igihe byabaga atigeze atabaza cyangwa ngo yagaragaraga nk'umuntu mukuru. Umwana ni umwana, yemera atemera ntibizakubuza guhanwa, kuko kwemera nk'uko umwana nta gaciro bifite.
Ati turasaba abantu bose kurwanya ibi byaha byo gusambanya umwana. Turasaba abahanzi gushyiramo uwabo musanzu mu kwamagana ibyaha byo gusambanya abana. Umustari mwiza arangwa no kuba icyitegererezo cyiza muri rubanda, akimika ibyiza. Uwishora mu byaha byo gusambanya abana bakaba ibyago muri rubanda. Ndimbati yubatse izina muri sinema nyarwanda, by'umwihariko akabazwi muri filime y'uruhekane nka Papa Sava, City Maid ndetse n'izindi nyinshi zitandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ndimbati rero yamaze gutabwa muri yombi, ribika bikomeje kwihanangiriza abasambanya abana bitwaje kuba bazwi, bitwaje ubustari ndetse n'undi wese usambanya umwana utuje imyaka y'ubukure, ko nta gaciro byabifite kuba yavuga ko bumvikanye, kuba yavuga ko nta kibazo cyari kirimo, kuko umwana abatagomba gusamba nk'uko amategeko y'igihugu cy'u Rwanda abiteganya. Ndimbati rero ahamijwe iki cyaha akaba yakatirwa imyaka igera kuri 25 y'igifungo. Urumva ko ari ibintu bikomeye cyane kuri uyu mugabo Ndimbati, bikaba ari ibihe bitamworoheye. Ndetse Ndimbati akaba yarumvikanye no mu itangazamakuru avuga ko yakoze uko ashoboye kose kugira ngo abe yafasha uyu mwana babyaranye, dore ko yari umwana basambanye afite imyaka 17. Reka dutegereze turebe koko niba Ndimbati azahamwa n'iki cyaha cyo gusambanya umwana, cyangwa bizarangira bigaragaje ko yamusambanyisha kuze, dore ko uyu mukobwa avuga ko itangamuntu ye yahinduwe ariko mu by'ukuri yasambanyijwe afite imyaka 17. Reka dutegereze rero ndetse tunakurikira uko uyu mukobwa yabitangaje byose, uburyo Ndimbati yamusindishije bari mu modoka akamusambanya, akamuraza muri loji ndetse Ndimbati akamutera inda, yarangiza akamuterana. Reka dukurikirane ibyo uyu mukobwa yatangaje, ni mu nkuru yanjye n'ubundi. Ndimbati umukobwa witwa Kabahizi Frida Wusu ukomoka mu karere ka Nyaruguru aramushinja. Ndimbati mbibutse ko ubusanzwe yitwa Uwihoreye Mustafa, aya niyo mazina ye nyakuri. Akabazwi rero muri sinema nyarwanda cyangwa muri filime nyarwanda nka Ndimbati, dore ko filime yamenyekanyemo cyane ikatuma afatisha izina ari Papa Sava, nubwo afite filime nyinshi akinamo zirimo City Maid ndetse n'izindi zitandukanye. Uyu mugabo rero Ndimbati ushinjwa na Kabahizi Frida Wusu aramushinja kumutera inda, bamara kubyarana imanga akamutererana. Ndetse ikindi uyu mukobwa mushinja nuko yamuteye inda yamusindishije anafite imyaka mike nyine itageze ku myaka y'ubukure. Gusa Ndimbati yemera kuko yabyaranye n'uyu mukobwa, akavuga ko yatewe inda afite imyaka 17 y'amavuko. Ibyaba bombi bigitangira nk'uko Kabahizi yabitangarije itangazamakuru hano mu Rwanda, hari muri 2019 ubwo yavaga iwabo mu murenge wa Muganza aje gushaka imibereho i Kigali. Uyu mukobwa avuga ko akigera muri Kigali yabanje gukora akazi ko mu rugo mu Biryogo, gusa ntiyahatinda kuko yahise ahabona kandi ko gucuruza imyenda rwagati mu mujyi wa Kigali. Kabahizi avuga ko mu gipangu habagamo ufata amashusho ya filime Papa Sava Ndimbati akinamo, ndetse uyu mugabo akageza kuhamureba kenshi. Nyine ni ukuvuga ngo umugabo wagezaga kumureba wazakureba uyu Kabahizi Frida Wusu ni gafotozi wo muri Papa Sava. Uyu mukobwa wari usanzwe uzi Ndimbati muri filime ngo yaje kumusaba ko nawe yazamushyira muri filime kuko abikunda, batangira kuvugana batyo. Uyu mukobwa avuga ko Ndimbati wari wamwemereye kumufasha, nyuma yaje kumuhamagara amubwira ko yamuboneye umwanya yakinamo muri filime, ngo baje guhurira mu modoka bajya Cosmos Nyamirambo. Ndimbati atangira kumubwira amagambo y'uturingushyo, amubwira ko ari mwiza mbere yo kumusindisha bikarangira musambanyije. Yagize ati twageze Cosmos arahagarara atangira kumbwira ngo ndi umukobwa mwiza, ambaza ahantu, ambaza abantu banereta, mu modoka ye hari harimo inzoga yitwa Amarura.
arangije afata akantu kaga plastike nyine kagakombe ansukiramo arambwira ngo ninywe ngo namata abarimo amakreme n'amashokora. Uyu mukobwa wari usomye bwa mbere ku nzoga avuga ko yakangutse akisanga aryamanye na Ndimbati muri lodge. Ngo barashwanye Ndimbati amwemeza buryo ki ibyari byabaye ari wabigize mu ruhare mbere yo gutandukana amuhaye amafaranga 5,000. Kuva icyo gihe kabahizi na Ndimbati nibongeye kuvugana ndetse n'imishinga ya filime ihagarariraho. Nyuma y'ukwezi uyu mukobwa yaje kubona ibimenyetso by'uko atwite yipimisha asanga ari mama koko aratwite. Avuga ko yaje gusaba Ndimbati ko bahura nabwo bahurira kuri Onatracom Nyamirambo abimumenyesheje undi yiyemeza ko azamufasha kugira ngo adaseba nk'abandi bakobwa. Ndimbati ngo yaje kumuhuza na mwishywa we witwa Ange utuye Gikondo. Abayo igihe gito mbere yo gushwana ahari nibitewe nuko uriya mugabo nta bufasha yatangaga. Kabahizi wari watangiye kugorwa cyane n'inda yari amaze amezi abiri atwite ngo yasabye Ndimbati ko bayikuramo undi amubwira ko atatinyuka kubikora. Ndimbati yagize ati yarambwiye ngo nakwemera kanafungwa ariko umwana akabaho. Ndimbati ngo yaje kumuhuza na mushiki we amusaba ko babana undi arabyanga aza kumusaba ko yamujyane wabo mu majyepfo. Umukobwa arabyemera. Nyuma yo kugera I Nyaruguru ngo Ndimbati yamusabye ko yamuha amafaranga 100,000 ngo agume mu cyaro burundu undi arabyanga ahubwo agaruka I Kigali aho yongeye gukora akazi ko mu rugo ugusaka kaza kumunanira cyane ko yaranatwite. Bijyanye n'uko Kabahizi yari yaratewe inda afite imyaka 17 Ndimbati yashatse kumuhinduriza ibyangombwa izaho yanditseho 2002 kugira ngo bigaragare ko afite imyaka y'ubukure. Igihe cyarageze uyu mukobwa byari manga z'abakobwa. Mu kwandikisha abana umugore wari mu buyobozi bw'ibanze ngo yamusabye ko atabandikaho Ndimbati aza kubyemera amubwira ko ashyiraho kose w'abana ari Kwizera Jean Claude gusa nimero ya telefone bwo bandikaho ya Ndimbati nyirizina nyine ari wese w'abana. Nyuma Ndimbati ngo yaje kumujyana kuba ku Ruyenzi amwishyura inzu ndetse akajya namuha amafaranga yo guhaha ariko aza kugabanya kumufasha ahubwo akajya ahora musaba ko abana yabamuha undi akabyanga. Kabahizi avuga ko nyuma yaje guhamagara umurongo wa 116 asaba ubufasha. Ndimbati ahamagawe yemera ko abana arabe abayobozi bamusaba ko akora inshingano ze nk'umubyeyi. Ibi byarakozwe aramufasha ariko abikora ukwezi kumwe gusa ubundi akajya ahora amusaba ko amuha abana be. Nyuma ngo Ndimbati yanaje kumusaba ko yazana abana bakamusura ndetse amwemerera kumuha amafaranga 500,000 undi arabyemera abamushyiriwe muri Norvège aho mu murenge wa Kigali. Ngo yarahageze ahasanga umugore wa Ndimbati gusa undi adahari nyine yasanze umugore wa Ndimbati gusa mu gihe Ndimbati we atarahari. Arahagarara bukeye abana arahabasiga gusa amafaranga yari yamwemereye ntiyayamuha ahubwo amushakira akazi mu kabari. Nyuma yaje kujya ashaka kujya gusura abana baramwemerera hashize iminsi umugore wa Ndimbati amubwira ko abana bagiye kubajyana mu cyaro kubarererayo ibyo yaje kwanga agahitamo kubasubirana. Ndimbati yemereye itangazamakuru ko abana arabe ndetse na nyina akabamwemera gusa abeshyuza ibyo Kabagema mushinja byo kumutererana. Ndimbati yavuze ko ari we utunze uriya mugore ndetse akaba anamukodesherezaho aba ariko akarenga akamujugunyira abana.
Ndimbati yakomeje avuga ko ibimenyetso bifatika byinshi byerekana ko Fridaus Kabahiza afite misiyo yo kumusebya ndetse ko kwemera niba abana arabe bizemezwa n'urukiko kuko ngo hari n'abandi yamenye nyine Ndimbati avuga ko hari n'abandi yamenye yitirira abo bana ngira ngo murumva neza ko ibintu byahinduye isura byafashe indi ntera aho Ndimbati cyangwa Mustafa uwihoreye afite ibibazo bikomeye cyane by'uyu mukobwa umushinja ko babyaranye imanga yamusindisha yamunywesheje amarura yarangiza akamusambanya akamubyaza abana babiri b'imanga yarangiza akamutererana ibi byose Ndimbati yemera ko rwose umwana abana arabe nakora si umwana kuko ni imanga abana arabe gusa ikibazo gihari Ndimbati yatangaje nuko uyu Fridaus ngo intego afite yayigezeho yatangiye kugeraho kuko yatangiye kumusebya mu itangazamakuru intego afite ari ukumusebya dore ko uyu Fridaus Kabahizi hari n'abandi bantu agenda yitira abo bana nyine akavuga karabe rero ibi tuzakomeza kugera tubikurikirana tumenye aho bizarangira tumenye ese Ndimbati na Kabahizi Fridaus bizagenda bite ibi byose ni amakuru nzakomeza kugenda mbashakira hano kuri Pilot Rwanda ngende nyabagezaho ndakomeza kugenda mbagezaho n'andi makuru asanzwe mbagezaho y'imyidagaduro imikino ndetse n'andi bagiye atandukanye yibanda kwavuga mu Rwanda ndetse no hanze yarwo kandi subscribe rero uburyo ukomeza ubane nange gatanu kuri gatanu ubona amakuru atari hivumbi ubona amakuru mashya utasanga handi ndabakunda cyane bless up.